Igenda nijoro, igenda nk'idigi n'ibirara kigenda nijoro. Ubu biri kuri stade. Dore ngiki kirara cya mbere. Iki cyo ngo ni ikibyinnyi, cyaranasaze. Dore kigenda kibyina mu nzu aha. None hano hari umuntu uyu babyina, niba ari inkongomani, niba ari inzayirwa. Ehe ehe ehe, barasaze, barasaze nyabuneka. Ehe ehe ehe, ngaho rego ni noneho nyabazo Nyagasani umwabona na perezida adafite ibibazo. He, noneho bariya bo niba bari gupanga kugambanira igihugu, biriwe bari mu biki? Bari guteretana. Bariya bari guteretana. Iwana iwana, side nyuma nyabusa we, ewe we, side nyashi nyashi. Uyu munsi ndi muri ghetto, chéri wanjye yampamagaye ambwira ko bagiye kumushingira undi mugabo. Nahise mva muri ghetto niruka njya iwabo w'umukobwa kumushimuta kugira ngo batamuntwara. Sinerekamo agakweto k'umukara, nambara ikabutura, aho ni mu nzira ndi kumanuka niruka. Nkigera mu gipangu nahise nkingura vuba vuba. Ngera kuri escalier nahise mbona byaza gutinda ngasanga umugeni wanjye bamutwaye. Nibwo guhita mfata umwanzuro wo gusimbuka. Mpita nsimbuka buninja. Mpita ngwa nka krishi. Ako kanya mpita nza niruka, mpita ngera ku muryango. Ngeze ku muryango nabanje kwitunganya neza kugira ngo chéri wanjye ataza kumbona imboga mu menyo. Nkinjira, Mana we, dore amaguru cyaze, ninjye urya neza abandi barya nabi. Ako kanya mpita nteka chéri wanjye mu mugongo, ariko gukundana n'umukobwa ufite ibiro byinshi ni ikibazo guys. Ndamusohokana ibiro 200 ku mugongo. Halo. Neretse hasi ndahagaze man. Guhagarara gute umpagarikishije ikibuno? Jesus, Jesus. Ubundi ibintu bya bindi bavanga umuntu aburiye umubyizi mukwe. Nta kundi nyine, reka bamujyane. Nari nigize ndigabo none umwana arananiye. Nyine nta kundi.